ikaze wowe aburereye hose mu mpande zose zigiye zitandukanye mu kiganiro Sports Zone tugwaye ikaze nizere kwa kumeje kunogerwa na gahunda BTN TV ibagiye igutegurira kuri uyu wa mbere ku itariki ebyiri z'ukwezi kugushyingo cyangwa se z'ukwezi no kwakira ukwezi kwakira itariki ebyiri z'ukwakira hanyuma rero mwaka wa 2023 iki nicyo kiganiro cya mbere dutangiye mu kwezi kwa 10 hanyuma rero nizere ko umeze neza mu rere hose mukomeje kugenda mudukurikira gatanu kuri gatanu natwe rero mumve ko tubaye ikaze mu kiganiro Sports Zone kiba kuva kuwa mbere kugera kuwa kane kuva ku isaha y'isaa 7:15 kugera ku isaha y'isaa 8 mugere rero kuva kuwa gatanu kuva ku isaha y'isaa 7 kugera ku isaha y'isaa 8 kuwa gatandatu akaba ari kuva ku isaha y'isaa 3 kugera ku isaha y'isaa 6 tugana ku makuru y'imikino hamwe na hamwe agiye atandukanye ibyagiye biranga umunsi wa mikino cyane cyane ni weekend ubwo tugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye ariko aba ari amaresulta agiye atandukanye n'umundi abaragiye yibanda munsi cyangwa se weekend iminsi igitandukanye mu shampiyona amwe n'amagiye atandukanye muri kino kiganiro cya Sports Zone turi kumwe n'abafite nyakuru benshi bagiye batandukanye tuba turi kumwe na Jia Sana yo mu gakombe igura amafaranga 300 ni Jia rano usoza kuba uyasanga yaba mu supermarché yaba mu maduka agiye atandukanye yaba mu cantine yaba mu kiosque ahantu hose uraza kuyasanga ku mafaranga 300 reka ngwire kuri muri kino kiganiro n'umuntu tatu nari kumwe na Sano Smart TV Sano Smart TV ni TV rero igendaye nigiye ku buryo sorry ni TV igendaye nigiye ku buryo nimba ushaka kureba amashusho meza kandi y'amashusho afite umwimerere we nandi ubuze kuyasanga rero ni muri Sano Smart TV uraza kuyonogura TV yabo yaba fo yaba Netflix yaba YouTube hose uraza kuba ubireba neza cyane kubera ko ni Smart TV ntabwo ari digital cyangwa se mu bundi buryo bugiye butandukanye ni Sano Smart TV iyo rero nimba wifuza kurangura cyangwa se wifuza ubundi busobanuro urahamagara kuri 0788039 0579 ubundi ibintu bize kugenda neza cyane reka turere tunakurikira rero ubutumwa bw'abafite n'ubwo bagiye batandukanye barimo Intracofit. Intracofit ni ikirungo rero gituruka ku mugabane w'Uburayi gituruka mu ruganda super fresh kwa inkoko zawe mu byumweru bitandatu rwose zikaba zimaze gukura ikindi kandi amagi rwose inkoko itera igi rifite wa muhondo w'umwimerere kadukurikiye n'ubutumwa bwa ingufu gini limited ndetse n'ubutumwa bwa matera rwanda form imfura mu nganda mu gukora matera hano mu rwanda imyaka 40 rwose irihiritse turyama neza kandi turyama kuri matera za rwanda form hamwe na kigali vision sport uburyo bwiza rwose bushobora kuhatuma waha imyenda ya sport ndetse n'ibikoresho bya sport bigiye bitandukanye ni hano ku muhima reka tubona tubakurikire ubundi tugaruke mu kamo kiganiro Sports Zone tugana ku makuru y'imikino amwe n'amagiye atandukanye Super Flesh bakuzana ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Food Car Medom na Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye Rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0780 83 29 52 ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Kigali Vision Sport. Wamukora siporo. Kigali Vision Sport. Kana. Kigali Vision Sport. Ambiko neza na. Kigali Vision Sport. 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 Yo. Ibyuma by'amadream n'amajezi y'amachief Koti y'amagari, amabaro n'ibikombe Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo Dusange ku muhima, byo
twose turakwambika urenze ku iposta cyangwa tuhamagare kuri 07788574 cyangwa kuri 07788948 na Kigali Vision Sport ambara neza siporo n'ubuzima iwacu muri sanga. Yes, hanyuma rero tugarutse turi babiri, ku rugamba rwose tuje kugenda tukubwira amakuru y'imikino amwe n'amwe agiye atandukanye, n'amakuru rero aba yararanze weekend cyane cyane ndetse na gahunda ziri buze kuba zihari muri uyu mugoroba wo kuri uyu wa mbere cyangwa se na nyuma yuko turi buze kuba tuva muri iki kiganiro. Dufite byinshi turi buze kugenda tubaganiraho cyane cyane ni amaresultat y'imikino yose igiye itandukanye. Reka ngwire rero muri kino kiganiro n'umundi ndi kumwe na Kigeri nko mumaze kubibona, hanyuma Kigeri muri kino kiganiro narimo ndabwira abantu ko mba ndi kumwe na Intraco Feeds. Trako feed hatari. Cya kirungo umuntu ashobora kuba yayinkoko ye rwose mu gihe gito cyane kuko ikaba inkoko yayindi apana umushwi. None isake urayiryo ukavuga ati ndi inkoko apana cyane n'iyo kuvuga ngo urimo urabeshyabeshya abantu. Ari bya bindi by'igika by'ariko hari abataramu numvisha bavuga ati sake rwose ukagira ngo nihene bambitse amababa nkuko niya nkuko ubona ukavuga ati iyi ni inkoko ari igihe umuntu akabya ukabona nyine byabaye excess ariko twe ntabwo turi gukabya ni reyalite ikindi bura cy'akarusho urashyize muri Intraco Feeds akarusho kandi gahari buriya nuko inkoko iyo uyihaye ikirungo Intraco Feeds urabona ati maze iminsi turya amagi ya uzaba n'umuhondo biragoye kereka ari inyarwanda rero muri iyo uhaye inkoko za Intraco Feeds igiriza rifite wa muhondo nyamuhondo nk'uwigi y'inkoko z'inyarwanda. Yes, ariko reka ngwire ko tunari kumwe na rutangije bango ngo bangahe ku rugamba babiri ku rugamba ngiye bango ndi mbura yibuka yitwa batatu ku rugamba yari babiri ku rugamba batatu ku rugamba mashumampa yari batatu DPG ari mashumampa na DPG na Pakistan ezera ndirimbo ngiye kitwa odds ariko batatu ku rugamba nanone yari album ya Urban Boys nabo baje gukora nyuma yitwa batatu ku rugamba ariko biragoye ko tuzongera kubona umuziki nk'uriya sinzi ko tuzongera kubona umuziki nk'uriya uti turi kumwe na Ingufu Gin Limited. Ingufu Gin Limited niyo ndimo ndabwira abantu buriya urukumva ubundi buno nk'uru ruganda rwa Ingufu Gin Limited urukumva tugomba kwifungamo abafana bari bose nk'uru ruganda rwa barabareke nk'uru ruganda rwa Ingufu Gin Limited sibyo iyo ruza kuza urukumva hariho mano bahanzi b'ama odds kuna ndimo ndavuga yego abitwa ba Jay Polly tafkenge yose muri rusange abitwa ba Negride General wa Kuranka abitwa ba diplomate barimo aduha umunsi ukeye abitwa ba yitwa gandi no bakunda kuririmba nara ibyo akunda kuririmba nka yukoni ni ndamwibagiwe akiyamo bitwa ba Puff G tuzo kubona bari abahanzi urugani ngufu gine limited uruhare wundi ukireba ibintu iyo tuzo kumva indirimbo bita ngo ibiceri wabita Negride General niba bita ngo ibiceri niba wari ukwisobye witwa wapana Negride General wari unyisobye waririmbanaga na diplomate cyane Young Junior yego ko tuza kubabona rero iyo tuzo bafite ari uruganda Ingufu Limited ngo urebe oya buriya hakaza kunywerwa icyitwa Rabiant tugomba kwifungamo abafana ba Rayon Sport bagomba kugira ingufu kuko ntagomba guhererwa n'agahinda oya guhererwa n'agahinda kwegukabyo babonye kidasanzwe abafana ba Peri kari kabaye wagira ngo wabateye ubwo twitwataga mu ikipe ya Sport ariko bikoje nicyo kintu abafana b'ikipe ya Sport abonye kidasanzwe kuri match muri no weekend cyane ya Sport navuga ko they expect too much ese wemera ko kujya mu matsinda kwa Sport ese wemera ko kujya mu matsinda kwa Sport atari ibintu byateguwe kujya mu matsinda kwa Sport wemera ko atari ibintu byateguwe nemera ko ari ibintu byateguwe cyangwa bitari byateguwe wemera ko ari ibintu bitateguwe ntabwo byarateguwe nicyo uri kuvuga byari byarateguwe mbwira impamvu ari ibintu byabagwiririye ibintu byo kujya mu matsinda urebye imigurire yabo uburyo bari kwiramforsa progressively nge ndi kuvuga nkurikije ku murongo ndi kuvuga amatsinda ya bambondi na bacabara
Dukufuga Rayon Sports y'amatsinda. Eh, uri kuvuga amatsinda ya Benin. Byarateguwe cyane. Oya, byarabagwiririje. Nese ibi byarateguwe. Ibingi byarateguwe ariko babaye deceived. Rayon Sports cyageye niyo n'umwaka ziratandukanye. Tandukanye Rayon Sports y'umuntu kugitike, utandukanye Rayon Sports ishize hamwe. Reka nkubwire, reka nkubwire impamvu bino bintu batangiye kubitegura. Bamaze kumva ko bagiye gukiba bazakina no za kabiri. Bazakina round ya kabiri se. Oya buri amatsinda ategurwa. Na round ya mbere rega twa tubizi ko mu Rwanda ugeranyije na makipe yandi twavuga ko ari atangiye mu round ya mbere. Kuko twa twumva ko round ya tuzayirenga. Ahubwo round ya kabiri. Ikindi kintu sibyo? Yego nda simbyemera. Ariko iyo biza kuba ino case yabaye kuri Al Hilal. Iza kuba ari nko kuri Rayon Sports, Al Hilal direct ari gutera forfeit n'ubwo rwirwagira. Oya no kuvuga umvise interview ya president yavuze ngo n'ubumuntu nyine ngo muri Rwanda no se Jean Fidèle Sozi kari retired captain ndabize sumusirikari se sasa icyo nari nabo nyene icyo cyo gutera force sinyemera azicyo mu Rwanda sinyemera abandi nyine bari cyo sinyemera ariko mu Rwanda ariko gutegura ibyo byo nibona kubwira gutegura amatsinda urugamba rwa Rayon gutegura amatsinda kuko kugira impamvu gutegura amatsinda bitari byarategura ni gute wowe ujya gutegura amatsinda sibyo ubu ryo gutegura amatsinda uhera mu Rwanda ndabeshya uhera muri championnat yawe uhita mutwaye igikombe cy'amahoro ugiye kujya amatsinda nimba ugiye kujya amatsinda kwanza banzura abakinnyi beza ugiye kugura muri championnat nimba bahari ni gute bita guca mu nyino cyakabari muri pole oya buriya ariko ikindi cyakabiri tandukanye beze gato nkubwiye ndaza kugusobanura nanjye ikindi cya kabiri niwe mukinnyi baguze abonaga wari umukinnyi wo kugenda rwa bati ngo agiye kujyana abantu mu matsinda Rayon Sports bakora design ya Ojera Ruvumba haguma bongeramo rutayizamu nimero 9 twabonaga ko ugomba kuza rusha Esenu kandi koko byarabaye umuzamu nubwo yaje kuba deceiver mbona ko izo nkingi za mwamba buriya no kugumana mitima bakamwongera amasezerano nacyo mbona ko ari izo nkingi ukoresha ni ukongera umuntu bita majariwa njye mbona ko ntabwo nari kuvuga ngo ni umukinnyi uje kuba twari bageze mu itsinda ariko erema byibura umuntu yavuga ngo abangaba baje gutwara ekipe baje kuyigeza mu itsinda mbona ko izo erema ari erema zari kubafasha rero izo erema zari kubafasha kuba bari kugerayo ariko n'erema zitari zazindi ziriki zitanazitsinda izo n'indo zo mu itsinda butsinda muri bari none se muri ari bengazi n'induzi amatsinda muri bari yaza amatsinda ariko reka nkubwire preparation ya barabitandukanye na preparation ya icyo cyo ndakemeye ko n'ubukungu bwacu n'ubwabo ntibingana rero nimba ushaka ikintu cyitwa itsinda dufite master uritegura kuri iyo standard dufite yego master nibyagiyeyo dufite rwatu yego nibyagiyeyo ariko basubiye inyuma shaka umaze imyaka ibiri avuyeyo cyangwa umwe mu banyamahanga mu bakinnyi beza abanyamahanga ugiye kugura shaka umaze imyaka ibiri rero arahenze ntago apfa ikibazo nyine nimba utabashoboye bireke none se ubwo kanze ngo aha seri ugeze ahantu nifuza Rayon Sports y'umwaka ushize suyizi wanayipanga mu mutwe ngo biroroshye cyane none Rayon Sports umwaka ushize ni ekipe bafatoka ukanga ngiye kuyijyana mu itsinda ese Rayon Sports umwaka nyine kuko urumva ugiye ku isoko uvuga ngo ngiye gushaka umukinnyi $60,000 by'idolari ubu ugomba kugura umwe cyangwa babiri ku rwego rw'isoko ryo mu Rwanda tuzi Rayon Sports umwaka ushize ndabeshye se tubanze tugarukira aho ngaho Rayon Sports umwaka ushize wagize ngo niyo ubu ngubu wagize ngo izi kipe zose ibyo Rayon Sports yakoze umwaka washize ibi gutangaza ingi nta na kimwe ikoze erega nta mwaka usa n'uwundi sezo ziratandukanye n'ingi cyo ndimo ndakubwira n'ose niyo ageze mu matsinda umwaka wabanje uzanye ukurikika ngo kuri rundi ya uzanye Ruvumbu bazimaze imyaka ingahe akina anga imyaka ingahe Ruvumbu ubu ngubu noneho mu bihe bye byiza yigize agira mu buzima bwe ubu nibwo ari muri ubu niwe Ruvumbu noneho wa 2016 muri cyane runi yari Ruvumbu mwiza wigize ubona kano kanya Ruvumbu niwe mwizungu kano kanya bakiri bose bakinanye na Ruvumbu kigageze abenshi barasezeye 2016 abari bari gukina ariko abari bari mu matsinda abari bari mu matsinda abagikina Romarisa Bangara gatatu y'ikipe yande Bangara nawe yari hari muri ndikubaza Romarisa Joyce Romarisa gatatu y'ikipe ya Yanga African arabura bikaba ikibazo nyine no se Ruvumbu we ntabura muri ibi bikaba ikibazo ni hehe ni muri rero nyine tarabuze kujya mu matsinda aho ni kuvuga ngo wowe no gukina ikintu tujyana kwa nyine kuri Sport wowe gukina ikintu urikumva ku kipe Rayon Sports afana ba Rayon Sports yana riposte nyine navuga ati na postinze Robin video ye ugata ariko burya umunyarwanda avuze ngo usetse neza n'usetse nyuma gusa Robin sinamunenga kuko ari nakazi ari mu kazi ke ari kana nakazi kandi agomba kugakora noneho abareba barambwira ngo
ngo ikipe ya Rayon Sports ngo yabuze amahirwe ibyo nibyo Rayon Sports yagize amahirwe make kuri amukino ariko ntagariyo ariko ntagariyo ngira kuri iyi mikino tugende ikintu kimwe kukindi tubizamuye kugira ngo yena kubajije ngende nge ni giri kukubaza nsubize ngende shaka kubajije banza ubwire nyine ijambo rimwe Rayon Sports yabuze amahirwe yarayabuze gute yabuze amahirwe kuko nabwo bavuye mu gato gitego cya mugadamu cyavuyemo gute aho ngo iyo ni kimwe kwereka ko babuze amahirwe nabwo ambwira ngo Rayon Sports umukino ubanza bageze amahirwe batsinze igitego akiri kare igitego ukuntu bakishyuye twarabibonye n'amahirwe babuze ko barakishyuwe se ubu yanaga icyo cyo kubura amahirwe ibitego bahuje muri uwo mukino ubanza byagomba kubasunika uno mukino wo kwishyura babuze ibitego byinshi cyane ngo rya poto bakwise mu kino ubanza reka nkubwire ikintu kimwe aranaga amahirwe se nkubwire ikintu kimwe poto bakwise ku mukino ubanza ziriya ni ikikwereka ko ni malchance amahirwe ya mbere aruta yandi n'andi ma ekipe yifuza kuba yagira urabona ikipe twari mereke iyo mutsigize amahirwe yo kuvuga ngo ino kipe yahuye na Yanga ngiye gura na Yanga muri Sudan rere tour amahirwe ya mbere ikipe Rayon Sports yagize itazigera ngo no kugira ikibazo rero bwayo na Yanga yo kwakira match igira ikibazo nuko utari gutuma nkubwira impamvu ayo ni amahirwe ya mbere ayo mahirwe rero ntago ari amahirwe ugomba kuyabyaza umusaruro ayo ntago ari amahirwe usiko ku rundi ruhande buriya gukinira hanze imikino ibiri ari avantage kuri equipe adverse none se bamaze iminsi umunani ubu Rayon Sports equipe ubu Rayon Sports izo gukinira hanze imikino ibiri ngo byari kuba avantage kurushinga ibaye equipe imaze iminsi umunani iba muri 5 etoiles uri kumva ibyo nyine ni imaze iminsi umunani ni ya pressure y'abafana Nose ziko benga zisanzwe ifite abafana benshi ariya. Ha pressure y'iki? Y'umufana wayo. Nose ukunda amaziki. Nundi nimbaje ku myitozo kuri match ya Nose. Uri kumva? Nimbaje mu myitozo ara kuri stade. Rayon Sports abafana bagomba kuzenguka cyane. Dore kimwe Rayon Sports yarushije. Bakumva umufana icyo ari cyo. Dore kimwe Rayon Sports yarushijwe kuri ino mikino itumye. Ngira amahirwe ngo barayabuze. Dore kimwe Rayon Sports yarushije. Amahirwe ntibayabuze. Dore kimwe Rayon Sports. Ngura amahirwe byo giye tumya ko tumeze kubyumva. Nyine dore kimwe Rayon Sports yarushijwe. Nikubwire. Rayon Sports yagize ibyago byo kuba mbere na mbere ifite umutoza navuga ngo afite ari gukina ameze nk'ufite ukuboko kumwe ukundi kuboko kwe atagufite urabizi ko umutoza wungirije atatoje ino mikino yose kubera nyine lisansi afite ya angle umutoza mukuru ari kurebamo umutoza wungirije akamugira iyo nama ntago ntagahari bivuze ngo hahandi wo gusoma umukino njye nakuzanye ndi uri entraîneur ajouer wanjye nshaka yuko uzajya undeberaho nari umfasha mu buryo bumwe n'ubundi ariko njye mu mikino ntagufite umukinnyi nubwo bamukura ati nka Ruvumbu bano barwatubyaye nubwo bari abasinia muri ekipe gute ariko hatari iyo titi ngo ni umutoza mu buryo bumwe cyangwa ubundi igitekerezo cyose yatanga ku mutoza agifata nk'ubwiyemezo wamagaje urushe ukuntu yavuze kuri ano mayekipe abiri Rayon Sports na APR yavuze gute se yavuze ati izi kipe kujya mu matsinda zaguze abakinnyi nyine bataraba kujya mu matsinda yavuze ngo zaguze abakinnyi zitazi none se nyine si ibyo zitazi iyo ariko nindi poe ku rundi ruhande tugatuma turavuga ku bakinnyi cyagera umurambwa ngo abakinnyi nindi poe yindi ku ruhande ngo abakinnyi ngo baguze ngo basinyishije Ojera amubonye amezi atandatu sinari muzi uzanye Simon Tamane nk'umuzamu wa mbere mwiza ntumubanjemo uzanye uwo ngo Charles Bale ntumubanjemo ariko Youssef Lah ariko attention ubu bano bakinnyi tuvuge kuri APR na Rayon Sports bamaranye igikingana iki bamaranye amezi y'afabiri nta kibazo amatsinda bageze inyuma bagenda bongere bakira oya ni bamaranye amezi y'afabiri none se Froge uyu n'umwanya ntiwabonye yuko Victor Mbaoma adakwiye gufitinga mariya azi icyo Mbaoma afite azi icyo nshuti afite ahubwo kuri match bitewe n'ukuntu we yateguye amakipe yo mu Rwanda bagomba gusabwa izasohoka yose nizagibonetswe igikombe cy'amahoro ku munsi wenda mu kwezi kwa gatanu izo kizakina CAF Champions League mu kwezi kwa cyenda tangira wiyige umenye ibyo usaba yiga iki se amasomo agakwiye ko bayafata uyu munsi yavuze umunsi wa mbere ikipe ya Paris nyinshi yitwa Rwanga ndemura seke mimozi ufite amafaranga ubwo umukinnyi Rwanga ni mubi umatsinda
No se Rwanda ni mubi no kuyagejejemo Simba. Wakafu Champions League. Kuyagejejemo Simba. Kuyagejejemo anatsinda nibitega hubu. Byari. Batsindakana. Byari nyino waciye imyaka ingaho. Haciye imyaka 2. Se haciye imyaka 2 se. Kuyagejejejemo. Wone we mwizo kuzana gaje. Araza gufashe ku experience ye. Ni titiri muri equipe y'ubwo abaganda. Titiri waya kimuno tumwese. Indese. Muno tumwese. Tadeo Luwa. Ndebe mikino cyo ejo ndahamagara. Uri kuvuga ariko ino mikino ingi yabaramaze kubura qualification. Babuze qualification gute bayuze ku munsi wa nyuma. Roza kayo kayifika sa Tanzania sabino tarimo yego nyi ariko se urambya ngo umukinyi w'ikipe y'ubwo abagande nubwo yabarya bench anga no umukinyi w'ikipe y'ubwo Rwanda no se ruhanga naruboneka ninde mukinyi kuri experience kucyo bagwereza mu kibuga so buni nabakinyi vuza abakinyi ushaka abakinyi mufite nabo nyine mushaka buriya kuri ku kintu cyitwa details zo wanga ikipe yavuyemo APR ifite ibyayo Rayon Sport ifite ibyayo mu buryo mwe cyangwa ubundi ziza guriza ku kintu kimwe abatoza babo nabaswa c'est tout cyangwa baribeshye ku mashuwa bakoze kuri ari ama match bituma batabona umusaruro simple ariko ugiye kuvuga ngo burabeshya ngabafananga bakinye abakinye nabaziranenge no kuri no mikino abakinye aba marayika kuri ndabyumva ndabyumva umukino sa mama ndabyumva umukino sa waguze umukino waguze umukino waguze agomba kuza gutanga ibyo afite ariko ndabyumva Aba n'icyo ikintu cy'ambere gihari ntabwo biri uribuze kumbwira ngo abatoza no ruzungi iyo babatoza beza wajya kugura umutoza utanazi wowe urajya kugura umutoza utazi ngo waguze n'ose umutoza ugira ngo niwe kibazo ugira ngo ikindi kintu kindi kiba gihari nawe wamuzanye yamusobanuriye yaje muye filozofi yaje muye ekipe ndimo ndibaza ikibazo kimwe gutugura umukinnyi imbere y'umutoza ibyo ngibyo se ko binyarugenge gusa gutugura umukinnyi imbere y'umutoza iyo nyarugenge aho twarakarabye twese n'isugura ngo ngo urakoresha n'isugura ngo n'umurambira ko ngo ngo amakipe ngo yabuze amahirwe yabuze amahirwe umutoza ngo bishyize mu kinyatazi tumeze ngo tubifatiye hejuru ariko igihe ari cyo ni kimwe Rayon Sport amakipe mwige Rayon Sport yasezerewe mu mikino ya Total Cup Confederation Cup mukeneye kwiga itsinzwe na Benghazi kuri penalty bitagakwiye kuko ni match yakwe ko yarangiye minota 90. Reka Rayon Sport ikure mu Costa Sol wabuze gato. He kuri Costa Sol. He. Si yoje penalty sa Costa Sol. Ariko buriya umutoza nani nabazonje nanubwo Rayon Sport kugira ngo izonje kubona umutoza nka Ivan Minaye. Buriya reka nze nkubwire ikintu kimwe se. Buriya reka nguhe ikintu kimwe. APR na Rayon Sport zigomba kwiga ikintu kimwe cyonyine mu mikino mpuzamahanga. Ubwo bajya muri administration baragira ibyo biga muri coaching staff baragiye gatoya nyine nyikubwire administration baragiye uburyo bagikoraho coaching staff baragiye uburyo bagikora bitewe n'abazaba bahari ariko ubwo nta equipe itajya filosofa abayobozi niba bakwishyaho filosofi bakamenya ngo equipe irashaka iki iravanga yiragana ahangaha abakinnyi bagomba kubiterwamo byanga bikunda ariko bihere muri ubwo buyobozi binyuze mu batoza muri icyo kintu bagomba kwiga ni iki ngiki rero umwarabu azi kubyaza umusaruro ikintu cyitwa home advantage iyo yakwakiriye mu rugo nubwo waba wabanje yo aragutera bitatu difference ya bitatu niba ari bine ni bine kimwe niba ari bitanu ni bitanu bibiri cyangwa bitanu kandi baragize amahirwe bagize amahirwe ku mwarabu ibyitwa ko bari bakiriye yego banganyije kimwe kimwe mwari mwijije igitego mu mwego bareye nyine mukinjira mu kibuga umwarabu ahita itonde nyine nsoze igitekerezo cyane n'abo bazi byo barimo itonde manze nsoze itonde manze nsoze ikigaragara cyo bareyo nangu mape ibyo mwari munana itonde manze nsoze niba utazi kubyaza umusaruro home advantage abazi kwibyaza umusaruro reka bagire gute bigiye mu matsinda icyo ni kimwe kandi kigomba kwigwa guhera mu buyobozi bw'amakrebe bakavuga ati ni gute ekipe nakiri iturutse hanze ngomba kuyihaga nk'ubyara bari mwagushize ni kuri na Patose turihuye kuri match ya APR na Monastire turebe ukuntu abasifuzi avantage yose iri kuri APR turebe ibintu byose ibitego byatsinzwe bitari byo tubona nyine facteurs zose ku ruhande rwa APR ziyemera gutsinda ibitego byinshi zirahari ariko birangira itsinzi igitego kimwe gusa igiye muri Monastire ikintu cyabaye bayiteye bine kuko naho umusifuzi uri buze gusifura Monastire araza gusifura an avantage y'ikipe iri mu rugo niba rero utabyaje umusaruro amahirwe ikintu cya mbere ikintu cya mbere witegure gukubitwa ugeze hanze bariye kuba mwaravuyemo kuba mwaravuyemo witegure gukubitwa ugeze hanze rwose ntagire umufana unyumva nabi n'umuyobozi niba badukurikiye ntagire umuntu unyumva nabi yewe n'ubuyobozi bwa firigo afana n'umwe se mudukuri urabyegeka kuri inde mwigere mwibaza ngo mwabuze amahirwe amahirwe barayabuze mu kibuga No serio ntakinye neza kurusha kuko banza unyumva ikintu cyambere mu ikintu cyambere amahirwe yabuze igihe banza unyumva ikintu cyambere mu amahirwe azanye ma preparation
Ibyo unabyemera? Imyiteguro yo ni ikindi. Twe twiteguye buri abaravuga ngo ihene. Uziko Rayon Sports. Ihene irishiriza. Uziko Rayon Sports abantu biteguye. Uburebure bw'ikiziriko cyane. Abaswa abantu biteguye mu kipe Rayon Sports abantu babiri. Abantu bako preparation zabo zagenze neza abantu babiri. Inde nande? N'abafana Robin. Mva yewe n'ubwo ngo bajya mu kibuga. Akunye nubo bateguye ibintu byabo neza. Abo ngabo nabo bajya mu kibuga. Yo byarakunze byabe success. N'ukuvuga ngo mu kibuga uzanye umutoza. Rayon Sports yimwe imikino ya gishuti duheraho ngaho. Yimwe imikino ya gishuti. Yarayihawe. Yarayihawe. Yagize amahirwe ubonabona karushanwa kanyuzemo hagati. Ariko abandi bari mu makipe bihugu. Nakubwiye ikibazo. Iriya zikina championa ntiyananywe no muri round ya mbere. Urumva imyiteguro cyo myiteguro n'imike. Uzuko agiye kujya gukina. Uriya mukino ubonye amahirwe yo gutera umenya amahirwe yo gukina round ya kabiri. Ufite half match 10 mu mbere. Ubonye amahirwe yo gukina round ya kabiri. Ubonye amahirwe yo kubona imikino ya gicuti. Ubonye amahirwe yo kubura gukina championa. Ubonye amahirwe. Ugeze kuri journée ya gatatu cyangwa ya kane. Ubonye amahirwe yo kubura gukina akarushanwa kinjiyemo hagati y'uko. Kimikino nk'ibiri. Amahirwe ageze muri ane. Ubuzamwe ku mukino ngo twabuze amahirwe. Nuko ayo amahirwe navugaga rero naya amahirwe navugaga Rayon Sports yabuze naya ngaya. Amahirwe mwabuze. Amahirwe Rayon Sports yabuze ni mu minota 90. Ni mu minota 90. Baza kurangira banganya igitego kimwe kuri kimwe maze ikipe ya Rayon Sports azita ikomeza itsinze kuri penalty rero niko ko byaje kugera ngo ikipe ya Rayon Sports no gutegura umwaka utaha cyo kimwe n'ikipe ya APR FC. Hanyuma ariko yuko muri ano makuru y'imikino tuba turi kubona afite kuko benshi bagiye batandukanye badukurikira ubutumwa burimo Matera Dodoma n'ubutumwa bwa Star Time ndetse na Minute Smart TV. Ubundi tuzogaruka mu kanya tugana ku yandi makuru y'imikino agiye atandukanye. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Abahanga mu by'ubuzima bati siporo ni ubuzima. Ni muri urwo rwego Maxi Fitness Gym yatuzaniye ibikoresho byose nkenerwa mu gukora izi siporo, maze ituzanira n'intyoza zifite ubuhanga mu gutoza izo siporo. Maxi Fitness Gym duherereye mu murenge wa Gisozi, umanutse ku muhanda wa Beretwari usa nk'uwerekeza Karuruma ugeza hafi nko mu Kigarama. Harangwa n'ibyapa byacu. Dukora amasaha 24 kuri 24, iminsi 7 kuri 7. Gira ubuzima wowe kizima, amagara mazima, hamwe na Maxi Fitness Gym. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha nimero reba kuri ekara yawe. Wigeze utekereza kuba umuforomo cyangwa umubyaza ubifashijwemo n'abarimu b'inzobere? Ubu wakabye inzozi zawe, wiyandikisha muri Ruri Higher Institute of Health. Ubu muri kaminuza ya Ruri turi kwandika mu byifuzo mu byiciro bitandukanye ari byo General Nursing ndetse na Midwifery, haba bifuza Advanced Diploma ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Abiyandikisha bashobora kudusanga ku cyicaro gikuru cy'iri shuri mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gakenke mu murenge wa Ruri. Ushobora no kwiyandikisha mu buryo bw'ikoranabuhanga kuri www.lhih.org cyangwa ukanyura kuri nimero zacu ubona kuri ekara yawe. Tubibutse ko bashobora kwiga aya mashami n'abize muri secondaire MCB, PCB, BCG ndetse n'abize ubuforomo ku rwego rwa AD.
Yes, mukuru wacu w'imikino katwihuse rero nyuma yuko tuvuye mu mikino ya CAF Champions League ndetse n'ikipe n'imikino ya CAF Confederation Cup. Reka nkubwire n'umuntu ko byatabuje shampiyona gukomeza kubera ko imikino ibintu yagombaga kuba isiba. Rwanda Premier League rero yarakomezaga ku munsi wabo wa gatanu. Mu munsi wa gatanu wahuzaga ikipe ya Bugesera FC aho yatsindaga ikipe ya Gasogi United. Ikipe yanyu mu myenda mishya imeze neza, isitsinda Bugesera abakera murimo bose amashyi. Witwa Dinyo rero abakera murimo bose kabisa. Dinyo rwose guhera kuri president Gahigi ye Dinyo rwose arimo aranshimisha. Jire Rutaremara vice president arimo ari ikipe ya Gasogi n'ikipe ya ikipe ya Bugesera ibitego bitatu. Iyi nsinzi yari iryoshye rwose ariko atansiyo kuri uyu mukino. Atansiyo ni umukino bitatu ku busa. Haravugwamo ikintu cyitwa betting. Ibyo byorera mana nge ntago byo n'umundi se yaba Gasogi hizi tuye twari igikombe naba Bugesera icyo gikombe nakizigera ibona niba atari ubuswa bw'abakinnyi izi matches zibazarangiye. Ibyo ngibyo ni ibyabo ngewe reka nkubwize mu bubirigi baratura ibintu birwava ngo ibintu birwava ngo match fixing. Ibintu birwava ngo match fixing baratura mu bubiri rwose. Ibintu birwava ngo match fixing urikumva ngibyo ntabwo ngiye rwose mbyemera. Ntabwo byemera barabikora ariko ibyo ngibyo nimba ari n'umuntu ubikora n'umuyobozi wa ibiganiro ajye yicara wemera ko bibaho yigaye urukumva yumva ko adashoboye kuyobora ekipe n'imwe. Nimba ashaka business agende agura imirima ahinge agura ingurube yorore ayigura inka yorore ariko nta ibintu bya match fixing nimba ari umuyobozi ubikora ari chip ari down nta kintu kimwe ashobora no kuzageraho. Match fixing ni business nta kintu kimwe ni business ariko nako business zo gukora mu ekipe. Utangiye vangara aranze yahengara dunga tanga pasi zitagize itsinda ikipe etenseri igitego kimwe kubusa. Hanyuma rero umukino w'ikipe ya Police FC n'ikipe ya Rayon Sports ntago waje kuba ndetse n'umukino w'ikipe ya Sunrise n'ikipe ya APR FC. Ikipe ya Muhazi United yaje kumwe n'ikipe ya Marine FC ubusa akubusa. Ikipe ya RS Kigali n'Amagaju yaranayishe munota wa kane yaragiteretsemo mutaramu n'icyo nakundiye agije ndetse nakundiye Amagaju nuko nta mukino igiburamo igitego noneho barakubwira ngo ni naho yahise abivugira kandi arakikubanza tu Amarisi yahise avuga ati ngewe impamvu Amagaju iri kwitwara neza ngura abakinnyi nzi sibyo simba nkubwira nzi ngo uyu mukinnyi azamfasha iki wowe uragura umutoza mbere wowe abakinnyi utazi wa uriya ngo yaciye anga ntumuzi imibare amagambo komisiyo uragura umutoza utazi umukinnyi umukinyaza mbere w'umutoza ibyo nara wayibonye cyakoze icyo umutoza yirukanwe hakaza kandi nabwo umutoza yirukanwe hakaza undi mutoza umutoza wanzogana na iki yego nubwo atabakinnyi mufite narabonye ndabaza nani ufatira uri gabanza kuza okay ateka nta nyura wose kano kanya ndatanga urugero rwa afite umutoza twa Ange Postecoglou ageranye ibintu by'iburayi uvanza amadu ura n'umutoza nese umupira mu gukina kubera iki mwabonye hehe turawiga ariko nyine ugiye gutanga izo nyine mwabonye uburyo ufasha ubutemere umupira nyine mwabonye basifatira Tanzania cyangwa muri South Africa cyangwa mu Misiri ariko ugiye gutanga ngo nibaze umupira mwabonye uziko umupira wacu uca amazi burundu kayakana ko nari umupira dukina turawufite nta mupira dukina nyine ariko iyo utanze izo ngero bita ubihuhuye ndabihuhuye ko niko bimeze uhita ubihuhura simvuze ngo ndabihuhuye ko atari ko bimeze niko bimeze ubwo mukanya sinkubona utonda kuri Kiyovu njyewe weekend sinzakubona utonda kuri match
ubwo nta mupira tugira umupira dufite ariko ku rwego rwawo hariyo bakwiye kwatwi umupira dufite ngenzajya kuri Kiyovu na Gorilla ngenzajya kuri Kiyovu na Gorilla nimbona ibyiza nze mbivuge ibyapfuye nabyo mbivuge nibyo cyuvuga cyo nicyo ariko nujya gutanga nabwiye abantu ngo gafatira kuri izo ngo match ya Yanga na Arena na Armelec nerwa kwibona ikipe ya Tarakukina ni ikipe ya Rayon Sports imuhangana nimo bitwa Bamorozo nabitwa Mama Fisa ngo ikipe ya Rayon Sports nerwa kubona umukaseri umeze nka Arda Uco Kidega James me mutaye n'imikini Kidega wena nabagore Johnson niko yarameze ariko sundi duheruka ninde umukaseri mwiza ariko mu Rwanda simigi undi uzasimbura migi ninde nitwamubuze none se nibara bakaseri uzasimbura migi n'ose baba safe na ba boneri ntagarabakinyi se kandi beza iyo gwe ni champion mu Rwanda ariko turavugaho ikipe ya Musanze n'umusore ikipe ya Gorilla za cyane ikipe ya Kiyovu Sport akine kuri Kigali Ipere Stadium ariko rero umukino w'ikipe ya AS Kigali ikipe ya ikipe y'Isigen ikipe y'Amagaju kimara kurangira hahise ajya mu mukino w'abakobwa barimo bakina umukino wa Super Coupe aho rero ikipe ya AS Kigali n'umundi nayo yaje kwitwara neza ikaza gutsinda ikipe ya Rayon Sport igitego kimwe ku busa ikipe ya AS Kigali shoboye rero uretse kuri umukino w'undi Rayon Sport igeze ku mukino wa nyuma wagera ku mukino wa nyuma umukino wemo n'inyemera nta kintu bakinaga gibone ya Rayon Sport irarutwa na AS Kigali nyina AS Kigali ni nkuru niki yayitsindishije experience kumenya uretse ko banananiwe abareyo se kurusha Kigali ariko buretse gato wumva ikintu kimwe sibyo buretse wumva ikintu kimwe nimba hari ikintu cya nimba hari match yaguye ikipe yareyo nimba hari match yaguye ikipe yareyo nayirebeye match y'inyemera ni match y'inyemera urumva nyine gukina imikino ibiri abantu bakina umukino umwe mu mbaraga cyavuye mu mbaraga pe aya Rayon Sports ikintu gihari hano AS Kigali yiruta ntabwo nize ifata uwo mwaka wa shampiyona icyo tugiye kubona cyiza ni kompetisiyo igiye kuba hagati y'ikipe ya AS Kigali indangamirwa indangamirwa wenda hangara hangara niho nzanigira ngira hanini indangarwa hanjye rwose hano niho nzanigira mu bari n'abategarugori rwose nta kintu kiriyo nta kiriyo ariko se mace ya Muruza na AS Kigali na Rayon tugiye kujya se kiriyo ni iki aho tugiye kujya nibura tujye kuraba rega ikipe tujye kuraba na Amagaju tagira kajisha ruti impumyi rega uri yahutse yo kuratuye yo kuraba Amagaju izo musara no tujye kuraba tara Amagaju Amagaju gute muri championnat Rwanda tuzara Amagaju no Musanze ari utwasamo ikipe za zitungura abantu muri match za zitungurana ariko bacye Musanze ni ikipe ya Amagaju cyakoze nizo ayo ma equipe niyo ma equipe utategura mu buryo cyo mu kwa Victory Sport se wayitegura ah mfasha aperise ni itegura bikagaragara n'amaso gutya ndaje ntabyo nari nabona ariko ahubwo nuko utabizi ubwo ntago ubizi ngo ariko ikintu tugiye kubona tugiye match ya Musanze umuntu yandi zose zaje bayakina bantu mu bwo mufite muzaba mufite uburyo bwo kujya kujyayo mujye Amagaju na Musanze bitapfira mu mikoro barahanda nagore ariko nagore wayireba bitapfira mu mikoro abantu bazaga nagorira wayireba hanyuma muri ka mu kibere cyangwa muri umukino wa mupira umukino wa mupira amaguru hano mu Rwanda ubundi asaba tanga itangazo ryuko umukino uzahuza ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya APR wari umukino w'icyarana agomba gukina ku munsi wa kane uzahita uba rero ku munsi uzahita uba ku munsi wo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 5 kwa gatanu umukino uzako isa isa Rayon Sports kine bukeka abudere match zareba Rayon Sports kine bukeka abudere match zareba Rayon Sports na Marines oye Musanze na APR eh Musanze rayoboye nge rega bura Musanze nta kindi kintu mangiye kureba bura dore giye ni iki rero kuri APR kwerekana isomikwe mu mikino abantu ba Musanze bo kureba amaso munogeza ngo si bake nge nzareba pass n'umuzamu bitagu brefor bimeze bise simuze kuri no match sura muzi na pe muzi se tunzi gitego se ndabura kuki barya eh na gitereke muna none ndebe ka pe rwa se muri twarwa ni yakibari aho ngaho ni urucaba se tukuri ari cyamuri twarwa ni yakibari eh ari kibari eh cyane nyoso oya nyoso yagitsinzere eh none se agbrevo na muri yagite ya pe na komaze kumumenya eh agbrevo hanyuma se uwitwa pass mpeti wo turutse muri izi muhanga pass nuje ngiye kwirebera kasamu aryamye ntabwo ari muhanga Nwina. Nwina ape. Pas. Tutse yakuye yagiye mu isonga y'aba Dolphins n'aba Plains. Ne yarayirimo. Eh n'aba Axel. Iri ya rero. Umuzamu nwe ndyamyeho. Gadise. Kwapaka. Indese. Gadi kandi ari wikina. Wandu wa Gambia.
Madujobe. Madujobe ni muzima cyane. Ni ibazo ngo bya gadi wowe hano. Gadi baramurobesheje kuri mukura. Muri CAF Confederation Cup bagendaga bakina imikino igiye itandukanye ndetse na CAF Champions League amakipe agiye atandukanye aje kuba agenda akomeza amakipe n'ubundi navuga umukino twavuga none umukino wahuje ikipe ya Simba n'ikipe ya Jeff nagenda bahana amafoto ya za Mamelodi na zaki umukino wahuje ikipe ya Simba n'ikipe ya Power Dynamos. Power Dynamos. Aje kurangira rwose ikomeje. Yakomeje ko. Ariko Robertinho isamwe ari ku muryango. Ubu tuvugana breaking news. Itangazo isohotse mu minota 12. Paragwira. Robertinho, Roberto Goncalves Oliveira. Ngo inkuru irimo aho ngaho no. Bayisamwirukana. Irimo aho ngaho ku ikipe ya ikipe ya Simba Sport Club yakomeje mu matsinda ariko bigoranye ariko yakomeje yaratsinze yasohise ikomeje kuri awe igoro nyine bigoranye niko nayo kuri awe hanyuma reka mubwire ko mu yandi makuru y'imikino rero kuri uno wa gatandatu n'ubundi agendaga aba imikino imwe n'imwe igiye itandukanye ku mugabane w'Uburayi ikipe ya Brighton yatsinzwe n'ikipe ya mikino ndubuze kuvuga n'imikino yari ikomakomeye ikipe ya Brighton yatsinzwe n'ikipe ya Aston Villa bitaratu kimwe hat-trick ya Ollie Watkins hanyuma rero yitwa Manchester United kubitwa na Crystal Palace kimwe ku busa hanyuma yitwa Manchester City kubitwa n'ikipe ya Liverpool kuri kimwe hanyuma reka mubwire ko muri Julian Alvarez wakabonye Haaland yadafite De Bruyne ameze nka Real Madrid yaje gutsinda ikipe ya Genoa Haaland yadafite De Bruyne ameze nka Arsenal ikipe ya Serie A yaje kuba muri Serie A nabaje kuba bakina ikipe ya Milan kuba itsinda ikipe ya Lazio mu bitego biri ku busa Inter domeza gutsinda ikipe ya Sevilla n'ibitego bine ku busa hanyuma Bayern Munich yakinaga n'ikipe ya Leipzig iza kurangira banganyije ibitego bibiri kuri bibiri ikipe ya Paris Saint-Germain iza kumwe n'ikipe ya Clermont-Foot igitego ibusa ku busa hanyuma reka mbwire ko ku munsi Monaco itsinda Marseille munsi wo ku cyumweru ikipe ya Nottingham yanganyaga n'ikipe ya Brentford igitego kimwe kuri kimwe ikipe ya Atletico Madrid byari bigoranye kugira itsinde Cadiz kuko ibanje bibiri bayibanje bibiri iza gutsinda ibitego bitatu hanyuma ikipe ya Juventus yaje kuba inganya n'ikipe ya Atalanta ubusa ku busa mu Budage ni Augsburg aje gutsinda ikipe ya Freiburg hanyuma reka mbwire ko Stade Reims ku cyumweru yakinaga n'ikipe ya Olympique Lyon iza gutsinda ibitego bibiri ku busa gutsinda ikipe ya Stade Rennes Nantes rwose bikomeje kuba ikibazo kuko yaje gutsindwa n'ikipe ya Stade n'ibitego bitatu kuri kimwe Nice iza kunganya Nice iza gutsiza kunganya n'ikipe ya Stade Brest ibitego ubusa ku busa no munsi umukino hari umukino wo kwitega ni umukino urubuze guhuza ikipe ya Chelsea n'ikipe ya France aya niyo makuru imico twari tubafitiye twibuka tuzasubira ku Chelsea iraza gukina yambaye Infinite Atlet n'abagore babo n'ikipe y'abagore ya Kenya nimugoroba yambaye Infinite iza no gutsinda ikipe ya Atlet terankunga mushya azajya aba miliyoni 40 reka mubwire yuko rero aya niyo makuru imico twari tubafitiye n'undi abana n'amasaha ageze reka tuzasubira ku munsi w'ejo dushimira muze Jeff rero kubanga ibyuma ndetse na Santana Imana ikomeze kubarinda.